Abakunzi b'ikiganiro muri Isanga, ndabasuhuje mwese aho muri, mugire umunsi mwiza. Hano ku Ijwi ry'Amerika muri kumwe nanjye Etienne Karekezi. Mbanze mbashimire mwese kuba mukurikira ibiganiro muri benshi, kandi bamwe muri mwe mukiyemeza kutugezaho umusanzu wanyu. Mu by'ukuri inkunga yanyu iba ikenewe cyane kugira ngo tubashe kubona ikiganiro kibanogeye. Twibukiranye kandi ibi biganiro by'amateka y'u Rwanda aturanga, amateka twumvise, twabwiwe, amateka asobanura imibereho yacu ubu kandi ategura ibihe bizaza, ni umusanzu wanyu. Gusa ibiganiro tubagezaho aba ari umutungo wihariye w'Ijwi ry'Amerika. Niyo mpamvu nongera kwibutsa ko bitemewe na gato ko hagira uterura ibi biganiro akabyiyitirira, agashaka kubihinduramo ikindi kintu. Ku bifuza kubyumva birenzeho, mwajya ku mbuga zacu zitandukanye mukabikurikira. Ku bijyanye na kudeta yabaye mu Rwanda mu 1973 twahereyeho, mu bantu benshi bakomeje kwitabira ibiganiro byacu kimwe n'inyandiko twagiye tubona, hari byinshi byakomeje kutubera urujijo n'amayobera, tukabura n'abaduha ibisobanuro. Amwe muri ayo mayobera ni imyaka igera kuri 2 uwari perezida w'u Rwanda Gerigori Kayibanda yamaze afungiye iwe i Kavumu mu nkengero za Kabgayi, ubu ni mu karere ka Muhanga. Andi mayobera ni ayerekeranye n'inyandiko zemeza urupfu rwa bamwe mu banyapolitiki baguye muri za gereza, inyandiko zashyizweho umukono n'umuganga ariko zitagejejwe ku miryango y'abanyakwigendera. Ese abo izo nyandiko zari zigenewe babyakiye bate? Mu kiganiro cy'uyu munsi turabasogongezaho, namwe kandi muzatubwira uko mwabyakiye. Reka nongere ntumire mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana atugezeho ikiganiro nyirizina. Urakoze cyane Etienne Karekezi. Kuba twumva ducukumbura amateka kuri kudeta yabaye mu Rwanda mu kwezi kwa karindwi umwaka w'1973, yikuraho perezida Gerigori Kayibanda asimburwa na Juvenal Habyarimana. Mu kiganiro cy'uyu munsi mu gice cya mbere turagaruka ku minsi ya nyuma ya perezida Gerigori Kayibanda kugeza magingo aya. Mu biganiro twabagejejeho, ibisobanuro ku birebana n'urupfu rwa perezida Kayibanda byakomeje kutubera amayobera. Bamwe muri mwe mwarabitubajije ariko ntitwabasha guhita tubasubiza. Impamvu irumvikana kandi kuko tutari duhari. Icyo dukora, dukomeza kwitabaza abakekwa kuba baragize uruhare cyangwa se abagize ibyo bibonera n'amaso yabo. Uretse iby'urupfu rwa Kayibanda, hari n'ikibazo cy'imibereho ye kuva avuye i Rwerere aho yari afungiye mu mpera za 74, akazanwa i Kavumu iruhande rwa Kabgayi, ubu ni mu karere ka Muhanga, aho yagejejwe aje gushyingura umugore we, nawe akahaguma kugeza igihe yitabye Imana ku itariki ya 15 Ukuboza umwaka w'1976. Hari byinshi twagiye tubwirwa ku minsi wari umukuru w'igihugu kugeza ku itariki ya 5 Nyakanga 73 yamaze afungiwe mu rugo. Byavuzwe ko yari afunganywe n'umuhungu we Pio Kayibanda, byaravuzwe ko atasurwaga, byaravuzwe ko yashatse gutoroka, ko yicishijwe inzara, ko yari afite abaganga bamuvuraga, ko yapfuye amarabira. Radiyo Ijwi ry'Amerika yakomeje gucukumbura ayo mayobera, dushakisha abantu bashobora kuba baramubaye hafi mu gihe cy'imyaka 2 yamaze Kavumu. Twabonye umugabo wamurindaga yitwa Paul Rugenera, yinjiye mu gisirikare mu mwaka w'1967. Mu mwaka w'1974 yari afite ipeti rya kaporari, ari mu kigo cya gisirikare i Gitarama, niho yaherewe ubutumwa bwo kurinda perezida Gerigori Kayibanda. Uyu mugabo yemeye kwakira Ijwi ry'Amerika, tumutumaho mugenzi wacu Eric Bagira Ubusa, baraganira. Ntangira gucunga umutekano wa Gregory ex perezida Kayibanda ni muri 70. 95, mu kwezi kwa gatanu, nko mu matariki 20, mvuye i Nyanza. Ubwo Liyetona Mutabaruka abonye ko nari capable, abanindaga Kayibanda bari baratoranijwe, hari Premier Sergent Major Habiyaremye na Premier Sergent Ntakarimaze wavukaga ku Gisenyi, no Premier Sergent Major Habiyaremye yavukaga i Butare. Arareba asanga, ati, arampamagara mu biro, ati: "Ndabona uri capable mu bantu barinda Kayibanda, nawe ngiye kugushyiramo, tuhite tuguha abasirikari i peloton, ujye uyijyana, mujye musimburana." Ni muri urwo rwego yampaye, yanshyize nyine kuri lisite, nkajya njya gusimburana n'uwo Premier Sergent, n'uwo nta Premier Sergent Major Habiyaremye. Twamaragayo icyumweru, tugasimburana kuwa gatandatu gutyo, tugenda dusimburana, birakomeza. Umwaka wa 75 urarangira, dutangira umwaka wa 76 dusimburana. Ubwo bigeze mu kwezi kwa munani, haje kuza umusirikare bari bahaye, umuserija bari bahaye mutation i Gitarama witwa Ntigashira, ngo wavukaga i Byumba. Noneho nawe kubera ko yari sous-officier, ahageze, ubwo Mutabaruka we yari yabonye mutation, hari Liyetona Kandekwe. Ubwo nawe aravuga ati: "Mu byo ari byose nawe ngushyize mu ikipe izajya ijya gucunga Kayibanda." Bo ubwo bigize ko yari ahageze mu kwa munane, nko muri 20 z'ukwa cyenda, bamuha abasirikari, ajyana i peloton nyine kujya gucunga Kayibanda, asimburana n'uwari uriyo. Nuko nanjye bigeze mu matariki arangije y'icyumweru, nko mu matariki 5 z'ukwa 10, ubwo ngenda agiye kumusimbura ari kuwa gatandatu. Ngezeyo nsanga yadeparashije Piyo Kayibanda wabanaga na se nyine aho ngaho i Kavumu. Aho turaza kuhagera. Ahubwo uretse mwebwe mwamurindaga, hari abandi bantu babanaga na Kayibanda? Nta bantu babanaga nawe uretse Piyo Kayibanda, uwo muhungu we na famille. Mbese yamwitagaho yari nyirabukwe n'umusaza w'umuboyi, nibo bati nyirabukwe byabatungaga babiteguriraga kwa nyirabukwe. Uwo musaza ngo wari umuboyi kuva kera, niwe wabashyiraga ibiryo kwa Kayibanda. Wowe ubwawe nka muzehe Paul Rugenera, icyo gihe ntabwo wari wagashaje. Ubu ngubu ufite imyaka 72 nk'uko wabimbwiye. Waba warigeze kugira amahirwe, umwanya wo kuganiriza Perezida Kayibanda? Cyane, ayo mahirwe narayabonye ngiye gusimbura mugenzi wanjye, agiye kumunyereka muri remise. Naragiye, bo aramunyereka, nuko nawe arandamutsa ati: "Muraho?" Nti: "Muraho, ex perezida." Nuko njya kumva baravuze ngo: "Senga, iwanyu ni he?" Ni iwacu ni mu Ruhengeri. Ngo: "Ah," ngo: "urugo kwabica mu mpaka." Nti: "Ngo ah," ngo: "Ça va," ngo: "Ni byiza." Nuko buri gihe nubwo yari yambaye ikote, hari umusaza uvuga neza rwose ubona. Ubwo nyuma yaho ati: "Sawa." Nubwo turagomborana, abasirikare ubona ngiye gusimbura aragenda, nawe nsigara aho ngaho muri position. Ubwo hashize nk'iminsi 2, ngiye kubona muna ex perezida Kayibanda saa 4 arakinguye, araje. Yakundaga igiti cya cœur de bœuf. Iwe mu mbuga hari hateye ibiti by'amapera, hakabamo n'igiti cya cœur de bœuf. Ndagenda njya kumusuhuza, nimukomere ex perezida. Nuko arambwira ati: "Rero," ati, "ibi biti byose biri aha muzarye, murye imbuto zabyo, ariko uretse iki giti cyanjye cya cœur de bœuf." Numva ko ampaye nyine order y'ikintu akunda, ati: "Ntihazagire unkorera ku giti cya cœur de bœuf." Wajyaga umusoromera izo mbuto? Ntazo namusomeraga. Uwo musaza cyangwa Piyo, iyo zabaga zeze yarazaga akazica. Urumva Piyo yari umusore, iyo zabaga zeze niwe wazaga akazisoroma, cyangwa uwo musaza wari umuboyi wabo yarazisoromaga. Uko mwaganiraga, Kayibanda yaba yarakuganirije ku bucuti yari afitanye n'izindi mpirimbanyi za demokarasi zituruka mu majyaruguru, harimo Rusiyani Nibaseke, Werari Sibanzi na Baritazari Bicamumpaka? Cyane. Uwo twigeze kuganiraho yambajije ni uriya Sebatware Andre. Yarambaye ati: "Se Sebatware Andre uramuzi?" Nti: "Ndamuzi." Ntigeze aho ndetse nsa n'umusetsa, ntimumugira minisitire, nti: "Waravuze uti nguyu Sebatware azabatwara." Ntabwo ati nti turaseka, araseka rwose. Ati: "Warakumva cyane rwose, aka kantu mwarakabuze, ex perezida." Ubwo nta bandi bintu yigeze ambaza uretse uwo Sebatware na Bicamumpaka. Niwe ubwo tugaruka kuri Bicamumpaka, ati Bicamumpaka, ati: "No," ati, "c'est un politicien," ati: "Buriya yaravunitse dukora politiki," ati: "Yavaga mu Ruhengeri n'amaguru akaza hano tugakora ibyo dukora bya politike," ati: "Saa 11 agasubira mu Ruhengeri," ati: "Gutyo gutyo rwose," ati: "Inshuro nyinshi yazaga n'amaguru," ati: "Urumva nta modoka zari zihari, iki byose," ati: "Effort, yari umugabo rwose ukora cyane, rwose yitanga." Bicamumpaka niwe yambwiye ko muri politiki y'igihe cyabo yazaga n'amaguru, ngo bagakora politiki, ngo agasubirayo n'amaguru, ubundi akaza n'amaguru. Niwe twashoboye kugira ikiganiro nawe kuri Bicamumpaka Baritazari. Naho ku cyerekeranye n'ubucuti bavuga ko bwari bwihariye hagati ye n'uwamusimbuye, Perezida Juvenal Habyarimana, byo yaba yarageze agira icyo akubwiraho? Kuri Perezida Habyarimana, ni nanjye wamucokoje. Ni ex perezida, ubu butegetsi bwabasimbuye mwagira icyo mubivugaho? Arandeba ati: "No," ati: "Biracyari vuba," ati: "Keretse nyuma y'imyaka 5 nkiriho cyangwa nawe uhari, niho wazaza kumbaza," ati: "Kuko biracyari vuba, nta kintu twabuvugaho." Hanyuma se mu byamurangaga ku manywa yakoraga iki? Yarakinaga, yaba yarakoraga siporo, yasomaga ibitabo, yakoraga iki ku manywa? Ku manywa kenshi iyo yasohokaga nyine yaba yari afite ka petit dictionnaire. Inkoranyamagambo. Sinzi Kinyarwanda. Dictionnaire, inkoranyamagambo, akajya azenguruka muri ibyo biti bye yambaye kositime, uretse ni karuvati nayo yabaga atashyizemo, agasoma akamara nk'iminota 30 azenguruka muri ibyo biti by'amapera n'icyo bya cœur-de-bœuf. Ubwo agasubira mu nzu iwe, ariko byageraga saa 4 z'ijoro tukajya kumva tumva afashe mashini ziriya mécanique arayitakishije, akandika ku buryo yagezaga nko mu masaha 7 cyangwa saa 8 acyandika buri gihe rwose. Nko mu cyumweru yabikoraga nka gatatu, yandika ijoro ryose. Ibyo yanditse mukazabibona? Ntabyo twabonaga ko nta byari ngombwa. Najyaga mbaza Piyo, kuko Piyo nyine we yakundaga gusohoka nyine tukaganira: "Ese ko muzehe arara yandika buriya?" Nti ati atarandika, ati ibyo yirirwa asoma manza aribyo yandika, ati akabikarasa. Nuko twagize ko ntabwo ibyo iyi nyandiko ntitwari kujya kuyireba ngo tujye muri ntuza ye, muri habitation ye. Nuko twabonaga yakuragaho na rido nijoro ari kwandika, tumureba yandika. Ubwo yagira akaba yarafunze mashini akajya kuryama. Amateka agaragaza ko Perezida Kayibanda yari umukirisitu. Yaba yarigeze agira amahirwe yo kubona isakaramento rya Ukarisitiya? Muri icyo gihe nagiyeyo, nta ntuwigeze aza kumuha amasakaramentu, ntawe rwose. Keretse rimwe hari umubikira waje azanye na Asumuta, umukobwa we wigishaga muri École Technique Féminine ku Kibuye, niwe wazanye n'umubikira n'undi mukobwa mugenzi we. Arambwira ati: "Nawe twigishanye na ku Kibuye," ati: "Nari mbazanye ngo baramutse papa." Nuko uruhusa ndarumuha, baragenda baramusuhuza. Ubwo barangije baraganira, isaha igeze cyo gutaha, barataha. Muri rusange se, nk'abantu mwarindaga uwari perezida w'u Rwanda Gregoire Kayibanda, mwaba mwari mufite urutonde rw'abantu mwari muzi nk'abarinzi be, mukavuga muti: "Aba bantu bemerewe kumusura, bariya ntibemerewe"? Abo baba ari bande? Abantu twari dufite urutonde bashobora kumusura, ise na nyina bari bakiriho, nibo bari bafite, nibo twari dufite ku rutonde ko bashobora kumusura muri famille ye, nta bandi. Uwo mukobwa we kuki yaje mukamwemerera niba ari Asumuta azanye n'umubikira? Abana be bumva twari tubazi. Asumuta bo byari ngombwa ko abana be nta kibazo. Hari umukobwa we witwaga Bernadetta, ngo yigaga muri École Sociale ku Karubanda. Hari undi muhungu we wigaga mu By'Imana witwa Eugene, abo barazaga bo. Hari na Epifania, we yari umukozi, yari umuganga. Iyo yazaga baje kuramutsa se nta kibazo, kuko twari tubazi, ntaho twabakumiraga. Babaga baje iwabo. Rimwe na rimwe bakaharara, ubundi bakagenda, ari ntibakundaga kuhaba, barigenderaga. Sinzi za famille babagamo, bakigendera, bakadusezeraho bati: "Turagiye." Uwitwa Koroneri Sagatwa wari kapiteni cyangwa komanda w'icyo gihe yamusuraga nk'akangahe mu cyumweru? Ntabwo byashobokaga we? Nge muri bagenzi banjye twasimburanaga bambwiye ko rimwe Sagatwa aza kumureba cyane, bakavuga ko ngo yabaga aje kumuhemba. Amuhemba amwitura iki? Kumuhemba umushahara. Ah, umushahara yari yemeye. Ngo bari baramugeneye umushahara w'53,000, yazaga ngo kubimuhemba. Ariko ngewe muri période nabayeyo ntabwo yigeze ahagera aje kugira. Bagenzi banjye twasimburanaga nibo babimbwiraga ko yazaga, kandi naje no kubibaza Piyo, ati: "Nibyo, wataje aza kumuhemba." Ngo ni bambwiye ko ngo bamuhembaga 53,000. N'ako kantu ngo kagenza gasaga twa aho ngaho. Hanyuma se umuhungu we Piyo babanaga bari bameranye bate? Yamufashaga iki mu yandi magambo? Piyo ntacyo yamufashaga, kuko mbese ni nko kuba bari mu nzu hari icyo bari baramuzaniye, kuko bavuga ko ngo yigaga mu Bubiligi, ngo bamukurayo amaze kugera hariya nyine i Kavumu iwe, avuye ku Rwerere, kuko ngo yavuye ku Rwerere aje kureba madamu we, ngo yari amerewe, ageze igihe ari muri koma, agiye kwitaba Imana, ngo baramuzana kugira ngo ashobore kuzamusezeraho. Nibwo koko yitabye Imana. Ubwo nibwo bazanye Piyo kugira ngo mbese ahari bisa naho kugira amumara irungu, ku buryo Piyo we mu mategeko yagengaga uko turinda Kayibanda ise we, nta hantu byari byanditse ko Piyo ari consigné kimwe na se, il est libéré gusa ise. We yashoboraga gusohoka igihe ashakiye, akagarukira igihe ashakiye? Yashobora kuba yagenda, kuko mu mategeko twakurikizaga ya consigne ntabwo we yari afunze, yari umuntu libéré. Ariko noneho ise yaje kumuhamagara, arambwira ati: "Bo uyu muhungu wanjye, nubwo ari libéré, ari iki byose," ati: "Basabye ko utamwemerera kugira ngo agire aho ajya," ati: "Kuko mfite amakenga, aramutse agiye hanze abaturage bamwangiriza." Ako kantu za consigne arazimpa, aba ari uzimpa, ku buryo Piyo nawe atashobora kumbwira ati: "Ngiye kujya aha n'aha." Kumwangiriza ndumvamo kumugirira nabi. Kumugirira nabi, mbese bya bindi by'abaturage hariya ko bashobora kuba bamuroga. N'ibyo yari yarambwiye ati. Ntagomba kugira aho ajya, agomba kuba hano. Nta kindi, ntimuzamwemerere kugira ahantu yajya mu giturage. Harya mwambwiye ko ibiryo Kayibanda yaryaga byategurirwaga he? Byategurwaga n'abandi? Ibiryo byabatungaga byategurwaga na nyirabukwe, yari atuye hejuru yiwe. Hari za escaliers bubatse zajyaga kwa nyirabukwe, n'uwo musaza w'umuboyi ngo wamukoreye kera, niho yabaga, niho babiteguriraga. Tukabona bayashyize mu bikapu nimugoroba cyangwa saa 4, bajyanye icyayi, uwo musaza akabijyana, agasubira kwa nyirabukwe. Gutura hejuru ye, uravuga ku gasozi cyangwa Oya, ni ngo hejuru kwa Kayibanda hari hasi, ariko nyirabukwe we yari atuye hejuru, hari umukingo. Uzi basize ikibanza, noneho hakasigara umukingo. Nyirabukwe yari ari hejuru nyine, hejuru y'uwo mukingo wa Kayibanda. Hanyuma igihe Kayibanda wenda yashoboraga kuba arwaye, yavurwaga nande? Gusa Kayibanda muri iyo myaka 2 namazeyo, sinigeze arwara ibicurane cyangwa aza kumbwira ati: "Ndarwaye, wansabira kugira ngo njye kwa muganga." Yari umusaza ukomeye rwose. W'intarumikwa. W'intarumikwa. Uko nabibonaga, yajyaga asohoka akaza akadusuhuza nyine, kwisomera dictionnaire ye. Ntabwo yigeze ataka n'umutwe cyangwa abe yambwira ati: "Narwaye, munsabire kujya kwa muganga." Wowe mu myaka 2 wamaze, niki cyatumye ukurwa ku murimo wo kurinda Perezida Kayibanda? Kuri icyo kibazo niho hari no kugira ngo mbese icyo gihe yaragiye mu gihe cy'intuza cya sida yo kugira ngo apfe, agomba kuba ariho byaturutse. Bo hari mu kwezi kwa 10, uru sergent Gashira yarajyanye abasirikari, nanjye ngenda, ariko wa gatandatu ngiye kumusimbura, nsanga ko sergent yari umusore, nsanga yanditse muri cahier de consigne ko yajyanye Piyo Kayibanda kwa muganga, ko nyine Piyo yari afite uburenganzira bwo kugira ngo twamujyana kwa muganga igihe isaha iyo ari yo yose. Nawe muri iyo myaka namazeyo ntiyigeze ambwira ko arwaye, ntiyigeze agira. Ariko le sergent we niba yarabonye ari umusore, aramubwira ngo namujyane kwa muganga. Ariko wa gatandatu turasimburana, ndaje kumusimbura uwo sergent. Ubwo nageze saa 8, nafashe abasirikari, ngenda ngiye kumusimbura. Le sergent yitwaga Ntigashira. Ngezeyo nsanga caporal wewe arahari, ndamubwira nti: "Se ari hehe le sergent?" Nsanga yanditse mu gitabo cya consigne ko yajyanye fils Kayibanda kwa muganga. Kubera ko adjudant-chef bapfa ku rurimi yari yasigariyeho Kandekwe mu kigo, Kandekwe yaragiye muri congé, wari commandant wacu. Ubwo yarambwiye ati: "Dore nta modoka ihari, dufite imodoka imwe, uhite uyohereza kugira ngo hatagira ikibazo mu kigo hakabura dépannage." Mpita nyohereza, nkora na remise n'uwo caporal adjoint we yari yasize. Ntireka mutegereze, parce que niba yafashe initiative yo kumwijyanira, ntibyari byose aramuzana, kandi ntabwo ari prisonnier. Ibyangombwa ko mbonye Kayibanda niwe nshinzwe, ubwo isaha n'isaha aramuzana. Ubwo ndategereza, saa 10 iragera, saa 11 iragera, saa 11:30, nagiye kubona mbona Piyo yaraje na n'uwo sergent Ntigashira. Nuko basa ariko n'abanyuye agacupa. Mbwira sergent: "Se sergent, ko ubona imodoka yagiye, abasirikare nabohereje parce que imodoka yari ikenewe mu kigo, urabona ibi bintu birakugwa amahoro?" Nuko ati: "None," ati "twanyuze mu ntuza, mu kabare," ati ku Kamazuru, ati "tuhageze," ati "Piyo arambwiraga reka afate agacupa." Ntise mwagafashe, kuki mutahize muza? Ati: "Ahubwo dukubitanye n'ingorane," ati "wari ushinzwe iperereza i Gitarama witwa Jemusi yahadusanze, turatonganye, avuga ko ngo abwira Piyo ngo yaje gusindisha abasirikari ngo kugira ngo Kayibanda abone uko atoroka." Uwo Jemusi ngo yahise atelefona Rizinde, kuko ibyo nabibwiwe na adjudant-chef. Nawe umanza barahise bamutelefona ko Kayibanda ngo yagiye gusindisha abasirikare kugira ngo abone uko atoroka. Paul Rugenera waganiraga na mugenzi wanjye Eric Bagira Ubusa. Paul Rugenera washinzwe kwita ku mutekano wa Perezida Kayibanda kuva muri 74 kugeza muri 76, nawe ariko yahakuwe mu buryo bwamutunguye. Mu kiganiro gitaha muzumva ukuntu yaje kuvanwa i Kavumu akaregwa gushaka gucikisha Perezida Kayibanda. Azadusobanurira kandi ukuntu aho Kayibanda yari atuye hahise hazitirwa ngo adacika, n'icyo atekereza ko yaba yarazize, niko atekereza. Washington, Ijwi ry'Amerika. Kuva iki kiganiro kuri amwe mu mateka y'u Rwanda cyatangira, mwakomeje kuduha amakuru tukabasha kuyegeranya no kuyashungura. Mwaduhaye ibitekerezo by'aho twayakura, mukadutungira agatoki. Ni muri urwo rwego mwadusabye kuzegera Dogiteri Cyprien Hakizimana wigeze kuyobora ibitaro bya Ruhengeri, cyane cyane mu gihe bamwe mu banyapolitiki bari bahafungiye barwaraga ntibavurwe, basonzaga ntibaramirwe, ariko iyo babaga batabarutse nk'uko biteganywa n'amategeko, habonekaga umuganga wemeza icyo bazize, bityo iyo nyandiko yemejwe na muganga igashyirwa muri dosiye ya nyakwigendera. Ibyo Dr Cyprien Hakizimana yarabikoze, yarabinyemereye tuganira, ariko namwemereye ko ntamufata amajwi. Namubajije niba yakwemera gusubiza ibibazo mwebwe mwese mwumva Ijwi rya Amerika mwibaza. Yasabye kubimuha akabitekerezaho kubera ko ari dosiye irebana n'amabanga y'ubuganga. Nyuma y'amezi 10 yaradushubije ejo bundi ku itariki ya 21 Ukwakira. Kugira ngo mwumve ko tutabatengushye, ndifuza kubaha ibibazo 10 namubajije mbere yo kubaha igisubizo yampaye. Dore ibibazo. Icya mbere: ni ryari mwasabwe gukora umurimo wo kwemeza nk'umuganga kw'abo banyururu bitabye Imana? Icya kabiri: mbese mwabonaga imirambo yabo, umurimo mukawukorera mu buruhukiro, morgue mu Gifaransa, cyangwa se mukawukorera muri gereza? Icya gatatu: abo mwashoboye gukorera impapuro mwabonaga bishwe n'iki? Ni iyihe ndwara babaga barwaye? Icya kane: uwo murimo mwawukoze mu gihe cy'imyaka ingahe? Hari undi wabasimbuye cyangwa se mwakoreye attestation, ibyemezo by'urupfu, abanyururu bose? Icya gatanu: nk'umuganga wigeze uhatirwa kwandika ibyo utabonye cyangwa se wabikoranaga umutimanama wawe? Icya gatandatu: hari abari bafungiye mu Ruhengeri, abandi bafungiye ku Gisenyi. Ese bose nimwe mwabakoreye impapuro zemeza ko bitabye Imana? Icya karindwi: nk'umuganga wabonaga abo bantu, ndavuga imirambo yabo, baritaweho nk'uko izindi mfungwa zitabwaho nk'abantu? Icya munani: mbese ni Procureur Joseph Kavaruganda wabisabye, ni Major Theoneste Lizinde, cyangwa se ni Préfet Protais Zigiranyirazo? Icya cyenda: mu gihe mwakoraga uwo murimo mufitiye uburenganzira nk'umuganga, hari uwabaga abahagarikiye utabaga akwiye kuba ahari? Icya 10: mbese izo nyandiko mwakoraga zashyikirizwaga imiryango y'abitabye Imana? Mwazihaga nde? Zabikwaga he? Ngibyo ibibazo twashyikirije Dr Cyprien Hakizimana wari umuyobozi w'ibitaro bikuru bya Ruhengeri mu gihe imfungwa za politiki zari zifungiye muri gereza yihariye y'aho muri Musanze. Murisanga. Murisanga ni ikiganiro cy'Ijwi rya Amerika cyibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'Ibiyaga Bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye, bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'Ijwi rya Amerika. Mukomeje kumva Ijwi ry'Amerika. Byatwaye igihe, ariko kera kabaye muganga Hakizimana yarabumvise, yemera gusubiza ibibazo byanyu. Twumve noneho igisubizo cya Dr Cyprien Hakizimana. Ibaruwa ye murayisomerwa na mugenzi wanjye Geoffrey Mutagoma. Bwana munyamakuru Venuste Nshimiyimana, ubutumwa bwanditse mwanyohereje kuri email bwangezeho, nubwo nabusomye bitinze bwose kubera ibibazo by'uburwayi bwo mu zabukuru. Nta niba kwe nkigira mu gukoresha ibyuma by'ikoranabuhanga, munyihanganire. Ku bijyanye n'amakuru mwifuzaga ko twazakoranaho ikiganiro, mbona mu bibazo 10 mwanditse, nkurikije umutimanama wanjye ndetse n'indahiro nakoze ngitangira imirimo yanjye ya kiganga, ntibinyemerera kuvugira aho ariho hose iby'amabanga y'akazi, kabone niyo naba ndi mu kiruhuko cy'izabukuru, kereka gusa mu gihe nabisabwa n'inzego zibishinzwe hakurikijwe amategeko, nko gutanga ubuhamya mu nkiko cyangwa se nitabajwe n'izindi nzego za leta. Icyakora hari bimwe mu bibazo byawe nasubiza, cyane cyane binyerekeyeho ku giti cyanjye, bitabarirwa mu murongo w'amabanga y'akazi umukozi yaba yarahuye nayo. Nkirangiza kwiga iby'ubuganga hanze mu Burayi, natangiye gukorera mu Rwanda guhera mu kwezi kwa Mutarama 1968 kugeza mu kwezi k'Ukuboza 1977, umwaka nahise mva mu gihugu njya gukorera Umuryango Mpuzamahanga wita ku Buzima, OMS, mu mahanga mpezemo kugeza amagingo aya, nta gusubira mu gihugu cy'amavuko. Hagati aho nkiri mu Rwanda, nagiye mpabwa inshingano zinyuranye no kuzikorera ahantu hatandukanye, nko mu Ruhengeri kuva mu 1968 kugeza mu 1972, i Nyanza kuva mu 1972 kugeza mu 1973, no ku Gisenyi kuva mu 1973 kugeza mu 1974, nkorana n'abandi bakozi nahasanze cyangwa bahansangaga. Nabaye umuyobozi w'ibitaro bya Gisenyi kuva mu 1973 kugeza mu 1974, hanyuma mba umugenzuzi w'akarere k'ubuzima ka Gisenyi, Kibuye, Cyangugu kuva mu 1974 kugeza mu 1975. Ariko muri uwo mwaka w'1975 hari amezi 3 ntari mu Rwanda, nkurikirana amahugurwa mu by'ubuzima mu gihugu cy'Ubufaransa ahitwa Rennes. Nyuma y'ayo mahugurwa, guhera mu Kuboza mu 1975 kugeza mu Kuboza 1976, nari umuganga mu bitaro bya Ruhengeri byayoborwaga na Dr Touche. Sinshobora kuba nakwibuka igihe naba naratangiriye kwemeza impfu z'abarwayi cyangwa inshuro ya nyuma baretse kunsaba mon expertise médicale, kuko ubwabyo ntabwo ari umurimo wihariye wo gushinga umuganga runaka, ahubwo inzego zabaga zibishinzwe, zaba iz'umutekano, iz'ubuyobozi bw'ibitaro, iz'ubutabera, yewe n'imiryango y'abarwayi, zasabaga ibitaro runaka gusuzuma umurwayi runaka cyangwa umurambo we. Umukozi uwo ari we wese w'ibitaro wize iby'ubuganga, ubifitiye impamyabumenyi, yaba ari umuyobozi w'ibitaro cyangwa ari umuganga usanzwe, yashoboraga gukora expertise médico-légale cyangwa autopsie médicale, akabisinyira. Imibiri y'abantu b'ingeri nyinshi yakorerwaga isuzuma bitewe n'ibikoresho bihari bya kiganga byashoboraga kumenya impamvu zateye urupfu: uburwayi busanzwe, uburozi, impanuka, inkoni, ingoyi, kurohama, gutemwa n'ibindi. Hari igihe, bitewe n'ibura ry'ibikoresho bikwiriye, umuganga yemezaga ko umuntu atagihumeka umwuka w'abazima. Sinarangiza ntibukije ko mu mategeko ya kiganga bibujijwe gutanga amakuru ku burwayi cyangwa ku rupfu rw'umuntu runaka, keretse kumenyesha ba nyir'umurwayi, imiryango ye, cyangwa se ubuyobozi bwabaga bwamushyikirije umuganga, gereza cyangwa inzego z'umutekano. Ni nabo bagombaga gushyikirizwa inyandiko za muganga zemeza ko umuntu yitabye Imana. Nongere nisegure rwose ku bibazo ntashoboye gutangira ibisubizo bitewe n'impamvu nasobanuye haruguru ku ikubitiro. Mbaye mbashimiye uko mubyakiriye. Dr Hakizimana Cyprien. Arakoze cyane mugenzi wacu Geoffrey Mutagoma udusomeye igisubizo twahawe na Dr Cyprien Hakizimana. Nawe turagutumiye. Kurikira Ijwi rya Amerika aho uri hose, haba kuri radiyo, kuri telefoni no kuri mudasobwa. Birumvikana ko igisubizo cya muganga ku banyapolitiki bitabye Imana, imiryango yabo ntibimenyeshwe, cyari gitegerejwe cyane n'imiryango y'abanyakwigendera, harimo cyane abana basize, abenshi bakiri bato cyane. Niyo mpamvu muri iki kiganiro nifuje kubaza bamwe mu bahagarariye abandi. Ndahera kuri Bwana Albert Bizindori uba mu Bufaransa, ni umuhungu wa Ludovico Bizindori wari umuyobozi wa ONACO, ikigo cy'igihugu gishinzwe ubucuruzi. Ndamusaba kutubwira uko yakiriye ibi bisubizo bya Dr Cyprien Hakizimana mu izina ry'imiryango yabuze ababo nyuma ya kudeta yo muri 73. Bwana Venuste, ntabwo mbona neza icyo nakubwira nyuma yo kumva ibisubizo yaguhaye, kubera ko ibibazo wamubajije byari ibibazo byumvikana kandi byashoboraga kugira icyo biduha nk'ibisobanuro ku murimo yakoze kuri bariya bantu, ndetse bikaba byanadufasha kumenya uburyo bapfuye, uburyo yababonye. Byari ibibazo byiza, ariko nk'uko buri wese yabyumvise, nta kibazo na kimwe yashubije uretse ikibazo cya mbere cyo kuvuga ni ryari yatangiye gukora umurimo wa autopsy. Nabwo yagishubije muri rusange, ntabwo yigeze akigarura ku ngingo yaturebaga. Ubwo rero sinzi icyo, ntacyo nabivugaho, keretse niba nafatira ku byo yavuze avuga ati ntabwo nshobora kumena ibanga ry'akazi keretse bisabwe n'inzego z'umutekano, z'ubucamanza, cyangwa ba nyir'abantu babidusabye. Turi ba nyir'abantu, ubwo tuzamwegera, tuzamusaba atubwire ibyo ashobora kutubwira nka ba nyir'abantu. Naho nta kintu nakubwira. Sinzi niba we ku giti cye yifuza kutwohereza mu bucamanza. Nta kibuza ko umuntu atabyigaho, niba yumva ari cyo ashaka akaba aribwo yatubwira, kuko ayo makuru dukeneye kuyamenya. Ndumva ntabwo ubucamanza ari cyo kintu cya mbere twari tugamije, ntabwo ari cyo tugambiriye, ariko niba abo tuganira nabo bumva ko ariyo nzira tugomba kunyuramo kugira ngo tumenye amakuru, pourquoi pas, nabyo umuntu yabyiga. Murakoze. Albert Bizindori, ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya wahaye Ijwi ry'Amerika. Murakoze, Venuste. Mukomeje kumva Ijwi ry'Amerika. Ku cyumweru gishize mwumvise ubutumwa Bwana Protais Zigiranyirazo wahoze ari perefe wa Ruhengeri yageneye imfubyi n'abapfakazi. Albert Bizindori ubahagarariye yifuje kuvuga uko bwakiriwe. Nanone ikaze ku Ijwi ry'Amerika. Murakoze kumpa ikaze, Bwana Venuste. N'icyo uvuga kuri ririya jambo? Ndagushimiye, Bwana Venuste. Ndagira ngo niba unyemereye mpite ari we mvuga, ari we nsubiza. Bwana Zigiranyirazo, ubutumwa bwanyu aho mudusaba kwihangana no gukomera, kandi mutubwira ko mudusabira kugira ngo Imana izadushoboze guherekeza ababyeyi bacu mu cyubahiro, bwatugezeho. Ntibyoroshye kuvuga mu ijambo rimwe uburyo twafashe ubwo butumwa. Ndibwira ko namwe ubwanyu mwiyumvisha neza ko tutitereye hejuru ngo tubyine ngo aha perefe wa Ruhengeri araduhumurije, aradukomeje, aratwihanganishije, yifatanije natwe. La première réaction a été de se fermer les oreilles pour ne pas en entendre plus. Le premier sentiment benshi muri twe bagize ni indignation. Twibajije uburyo mwabitinyutse, ndetse benshi tubibonamo agashinyaguro, ariko nanone ntabwo byadutunguye, twabonaga aho bishya bishyira. Reka ariko nanone ntangire mbashimira. Umugabo nkamwe, uko twamye tumuzi, ishema n'igitinyiro bye, kuba mwarabashije guca bugufi kariya kageni, mukemera kugira ibyo mutangaza kuri ariya mahano, ndetse mukihanganisha imiryango yacu, ni igikorwa tutabura gushimira, nubwo tugiha mention très insuffisant, peut beaucoup mieux faire. Ntabwo bihagije. Kubera iki byaturemereye? Kuki bidahagije? Ariya magambo yanyu yaje akurikira andi menshi mwatangaje mu biganiro byabanjirije kiriya. Mwatubwiye ko ari mwebwe, ari muramu wanyu, ndavuga Perezida Habyarimana, ntacyo mwigeze mumenya ku rupfu rwa ziriya nzirakarengane, ko ibibavugwaho byose bigamije kubatera urubwa, kubasiga icyaha. Nyamara umuntu wese ufite ubwenge wakurikiye biriya biganiro. Cyangwa se wamenye Protais Zigiranyirazo nka perefe wa Ruhengeri, yiyumvisha neza ko ubwicanyi bwa kariya kageni bwabereye mu marembo y'urugo rwe butashoboraga gukorwa atabizi, cyangwa Perezida wa Repubulika muramu we atabitangiye uruhushya. Ndemeranya rwose na Bwana Andrea Sebatware aho agira ati: "Ko hapfa umuntu umwe cyangwa babiri, umuntu ashobora kwemeza ko kuko atabimenye, ariko iyo barenze 10, 20, 30, ntushobora kuvuga nk'umuyobozi wo mu rwego mwarimo ko mutabimenye, mutabikingiye ikibaba, cyangwa se atari mwe mwabishoje. Nta kindi kintu cyasobanura impamvu mubigendera kure, mushaka kwerekana ko mutazi n'ibyo buri wese yamenye." Muri ibyo biganiro twababonyemo umugabo wanga kwemera ibigaragarira bose, l'évidence, umuntu udashaka gutanga amakuru afatika ku bintu adashobora kuba ataramenye. Mwashatse kwigaragaza nka rubanda rusanzwe rwaba rwarumvise ayo makuru ari uko ashyizwe ku karubanda. Nyamara n'umuturage usanzwe wari utuye icyo gihe mu karere k'umujyi wa Ruhengeri na Gisenyi yabashije gukurikirana umunsi ku wundi uburyo ubwo bugizi bwa nabi bwakorwaga muri Kigali, byaraganirwaga. None se niba mudashobora kutubwira ukuri ku byabaye, kutwihanganisha bifashe kuki? Niba mudashobora kwemera uruhare mwabigizemo ngo mubisabire imbabazi, kudukomeza bifite ikihe gisobanuro? Twibukiranye ko ibyo tuvuga atari ubwicanyi busanzwe, turavuga iyicarubozo, ibintu biteye ubwoba n'agahinda gakomeye. Icyo gihe ababikoraga birirwaga bigamba abo bakubise, abo bareseye za menottes, abo bishe, baseka uko bababonye bahirita ku ngoyi zabaciye amaboko, uko bavuye kubahamba nako kubajugunya, iminsi mikuru igakorwa mu tubari two mu Ruhengeri no mu masaro i Kigali. Ibyo byose byaberaga muri metero zitarenze 500 z'aho mwari mutuye. Muri perefegitura mwari mufitemo ububasha bungana nk'ubw'Imana. Abo byakorerwaga, uretse kuba mwarabanye na bamwe muri bo ari inshuti zanyu nk'uko mwabyivugiye, bari abagabo bari bakomeye muri leta, harimo abaminisitiri batashoboraga kuburirwa irengero abayobozi b'igihugu batabimenye cyangwa se ngo babigiremo uruhare. None uyu munsi ngo nitwihangane, dukomere, ngo muzadusengera Imana idufashe guhamba ababyeyi bacu. Umunyarwanda usanzwe runaka cyangwa umunyamahanga, iyo atubwiye amagambo nk'aya turayakira tukamushimira, ariko siyo duteze ku muntu nk'amwe. Mu minsi ishize, neza neza igihe mwacaga ku Ijwi rya Amerika, nahengereje mu gitabo umwe mu bana banjye yari arimo kunsomera iruhande, mbonamo iyi nteruro, nsanga ihuye rwose n'ibyo numvaga, nifuje kuyibabwira: "Mieux vaut d'affreuses vérités que de gentils mensonges." Mutubwire icyo ababyeyi bacu bazize cyatumye bicwa kariya kageni. Niba mutifuza kutubwira uburyo buriya bwicanyi bwateguwe bukanashyirwa mu bikorwa, nimutubwire nibura abo muzi uko bapfuye, aho baguye n'aho bajugunywe. Ukuri, une affreuse vérité, niko konyine kuzaduhumuriza, kuzadukomeza, kuzaduha n'inzira yo kubasha un jour kubashyingura mu cyubahiro. Amagambo meza adashamikiye ku kuri, gentil mensonge, aradukomeretsa. Inzira y'amahoro mwifuriza Abanyarwanda ni inzira igoye, isaba kuvugisha ukuri, kwita ibintu uko biri nta kubikikira. Ibyabaye ku babyeyi bacu ni urugomo, ubugizi bwa nabi ndengakamere bugomba kwamaganwa. Ubwo bugizi bwa nabi bufite kandi ababutekereje babushyira mu bikorwa, nabo bagomba kumenyekana bakamaganwa. Ntabwo ari ibyo kwita gusa ibyago. Ababigizemo uruhare ntibagire ubutwari bwo kubisabira imbabazi, iryo jambo rivugwe turyumve, kuko Imana yo mucamanza w'ukuri, nk'uko mubitubwira, ntikunda ko izina ryayo rivangwa n'ibinyoma. Iki gisubizo kigenewe kandi Colonel Serubuga kubera urwego rw'ubuyobozi yarimo icyo gihe, hamwe na Butsitsi uvuga ko yagize uruhare rukomeye muri buriya bwicanyi, n'abandi nka Colonel Biseruka, Colonel Ntibitura, Dr Hakizimana, twibwira ko bafite byinshi byo kuvuga kuri iki kibazo. Kwinumira kwanyu ntibizagaragare nko kwihisha. Venuste, ngiryo ijambo nashaka kubwira Protais Zigiranyirazo ku magambo yatubwiye. Murakoze. Urakoze cyane, Bwana Bizindori. Ndizera yuko Protais Zigiranyirazo akumvise kimwe n'abandi Banyarwanda hirya no hino bumva Ijwi ry'Amerika. Ariko se nkwibarize mbere y'uko nkureka. ukagenda. Zigira nyirazo ko agira ati abakoze ibyaha bicuze. Urumva iyo ntambwe idakomeye, sinzi niba kuyishima uko wabikoze bihagije. Birumvikana kuko ni intambwe ikomeye, ngira ngo natwe nicyo dusaba, ibyo asaba nibyo natwe dusaba. Ariko ikibazo wamubaza ku giti cye, nk'uko nabisobanuye muri iri jambo maze kuvuga musubiza, ni abo yita babikoze ni bande? Nk'umwanya yari arimo mu Ruhengeri aribwira ko ari yenda uzaba avuga. Mu by'ukuri nk'uko nabisobanuye, abantu benshi bibagaragarira kubera aho byabereye imbere yiwe, kubera urwego rw'abo babikorewe, umwanya yari afite, ko nawe ubwe ashobora kuba ari mu bantu babigizemo uruhare. Nafate rero iya mbere nk'uko abivuga, asaba imbabazi. Nafata iya mbere agasaba imbabazi, ntashidikanye ko izo mbabazi tuzazimuha rwose, kandi tuzamushimira twivuye inyuma. Muribuka ko atangira ubutumwa bwe, Protais Zigira nyirazo yihanganishije bamwe mu bana yari azi bakiri bato, nk'aba Minisitiri Augustin Munyaneza na Minisitiri Fideli Nzanana. Umwe mu bana ba Nzanana yamaze kumva ubwo butumwa ntiyanyurwa. Madame Miriam Nzanana, ikaze ku Ijwi ry'Amerika. Muraho neza Venuste, murakoze kunyakira ku Ijwi ry'Amerika. Urakoze nawe. None ni iki kitakunyuze mu magambo yavuzwe na Protais Zigira nyirazo? Ibyo Zigira nyirazo yavuze ni uko yavuze ko yibukaga ko yabanye na papa wanjye i Buruseli, ndetse akaba yaratuzi no mu buzima busanzwe, ariko twe tukaba tuzi ko ari we woherereje papa, wamushyize muri rezidansi surveillée. Ibaruwa yamwoherereje turayifite, niwe wayisinyeho, ari perefegitura Kibuye. Nkaba rero ntaranyuzwe no kubona ari umuntu yavuze ko yifuza kumenya amakuru yacu, kandi akaba nyine yari amuzi kuva kera, ariko akaba ari we wamushyize muri iyo rezidanse, hashira ukwezi agafatwa. Nkaba rero njyewe nari mfite ikibazo cyo kumubaza niba nyumva, nk'umuntu wari uhawe iyo ordre yo gushyira papa muri rezidanse surveillée, ni iki yamenye yaregwaga icyo gihe? Ni iki yakoze kugira ngo amurengere nk'umuntu yari azi, nk'umuntu babaye? Ikindi nacyo yavuze ni uko yatwifurije kugira ngo tuzagere tuzamenye ukuri, natwe tujye dushobora kujya twibuka abacu, ariko kugira ngo tubigereho dukeneye informasiyo azaduha. Nagira ngo njye musabe azongera aduha andi makuru, kuko arayafite menshi, uzi uko abantu bagiye bagenda, yari poroshe y'ubuyobozi, yari mwene wabo kwa Habyarimana. Numva rero afite amakuru menshi yaduha tukagera ku byo twifuza. Ariko hari ikibazo Zigira nyirazo yavuze agitangira mu butumwa bwe, avuga ko yari abazi mukiri bato, ndetse anabaza niba umubyeyi wawe akiriho. Wamusubiza? Ubwo nagira ngo mubwire ko turi aho, twarakuze, natwe dufite n'abana na mama, kandi ariho, Imana yaraturinze. Ayo niyo makuru yacu, turi aho tumeze neza. Mu gusoza ubutumwa bwe, Zigira nyirazo yifuje yuko abantu bazi ibyabaye cyangwa se babigizemo uruhare, ni nabo yabwiraga cyane cyane, avuga ko bakwiye kwicuza kugira ngo Abanyarwanda bashobore kubana neza. Nkamwe mfubyi z'abo bantu bishwe nyuma ya 73, uko kwicuza n'uko kubana, wowe nkawe Miriam Nzanana ukwakira ute? Nanjye byakira ko aya mateka twamenye yagiye yerekana ubwicanyi mu Rwanda bwose tugomba guhagarara, kandi nkaba ngiye ku giti cyanjye numva ko abana b'abantu bakekwaho kuba baragize uruhare muri ubwo bwicanyi, abana b'abaminisitiri cyangwa abakamara cyangwa abo basirikare, abo bana bose kuri ibyo numva ko nta ruhare na rumwe bafite mu irengero ry'ababyeyi bacu. Aba numva rero bitatuza kubana, tugashaka amahoro, tukubaka neza ejo hazaza u Rwanda rurimo amahoro. Miriam Nzanana, ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya wahaye Ijwi ry'Amerika. Mwakoze namwe, kandi ndabashimye cyane kubera akazi mukora ibintu bikomeye cyane. Byaradufashije, mwaduhaye amakuru menshi kandi byashoboye no kuduhuza n'abantu benshi bari baratubuze. Dukunze kubona za message kuri Facebook n'ahandi, n'abantu telefone batubwira bati: "Ntabwo twari tuzi amakuru yanyu, twabyumvise kuri Ijwi rya Amerika, turabihanganishije." Kandi rwose abantu bose batubwira ko mukora akazi keza. Mukomeze mudushakire amakuru, kandi iki gice cy'amateka cyari cyaribagiranye mwashoboye kubyutsa mukakizamura. Nzi neza ko bizafasha Abanyarwanda mu kubaka igihugu cyacu. Natwe turagushimiye cyane. Washington, Ijwi ry'Amerika. Hari n'abandi bumvise ubutumwa bwa Proteze Nyirazo babusangamo urubariro rwazahuza inkike. Muri bo harimo Bwana Eugene Ndahayo ukomoka kuri Claver Ndahayo wari umudepite mu Nteko Nshingamategeko mbere ya kudeta. Eugene Ndahayo, kaze neza ku Ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane, Bwana Venise Nshimiyimana. Wumvise ubutumwa bwa Prote Zigira Nyirazo yatanze muri kino kiganiro. Ubwo butumwa wabwakiriye ute? Mbere yo kugira ngo nsubize ikibazo umbajije, nagira ngo mbanze nshimire Radiyo Ijwi rya Amerika kuba rero Bwana Zigira Nyirazo ejo bundi yaravuze ayo magambo. Ni amagambo mu by'ukuri wenda n'umuntu yamushimira, kubera ko yafashe igihe cye akemera kuvugira kuri radiyo, akavuga we icyo atekereza, nubwo twebwe twaba tutemeranywa nawe, ariko umuntu ntiyabura kumushimira ko yafashe uwo mwanya wo kugira ngo agire icyo avuga, kuko hari abandi benshi bo batatinyutse cyangwa se bagize ubutwari bwo kugira ngo babe batangariza Abanyarwanda, natwe muri rusange, natwe imiryango yabuze abacu by'umwihariko, ngo batangaze nyine icyo bazi kuri ariya marorerwa yabaye. Iyo wumvise nk'uko bivuga umuntu nka Zigira Nyirazo avuga ati: "Ayo marorerwa ntazongere kubaho ukundi mu Rwanda, kandi n'abayagizemo uruhare ntibicuze," wowe nkawe, uretse no kuba umwana w'umunyapolitiki ariko ukaba nawe uri umunyapolitiki nawe ubwawe, ayo magambo asobanura iki ku Rwanda rw'ubu n'u Rwanda rw'ejo? Koko iryo jambo kwicuza ni ijambo rikomeye. Ubundi rijyana n'irindi jambo rizwi mu Kinyarwanda, rinakunzwe kuvugwa muri iki gihe nyuma y'andi marorerwa ya jenoside yabaye mu Rwanda, ni ijambo ryitwa imbabazi. Kugira ngo Abanyarwanda bashobore kuziyunga koko bya nyabyo, ni ngombwa ko abantu icya mbere bavugisha ukuri ku byabaye, icya kabiri koko bagasaba imbabazi, abakoze ibyaha bagasaba imbabazi abo babikoreye. Izo mbabazi rero kuzisaba byorohereza n'uzisabwe kuzitanga. Ariko nk'uko na Zigira Nyirazo nawe abivuga, kwicuza ntabwo bivuga gusa ngo ndicujije. Kwicuza bigomba kujyana na kwa kuri navugaga, ukabwira abantu uko ibintu byagenze. Ibyo ni ibintu tuba dukeneye kugira ngo natwe twiyubake kandi dushobore wa mugani no kugira ngo udusabye imbabazi koko, niba abivuze abikuye ku mutima, yabitekereje, natwe tugire izo mbaraga zo kugira ngo tumubabarire. Imbabazi rero no kwicuza n'ukuri ni amagambo atatu akomeye, kandi numva koko nyuma y'ibyabaye, ntabwo ari twe byabayeho twenyine, hari n'ibindi byabaye nk'uko nabivuze mu Rwanda guhera muri 94 ndetse na mbere yaho. Dushoboye nk'Abanyarwanda kwiyumvisha uburemere bw'ayo magambo n'akamaro ashobora kugira mu buryo bwo kugira ngo abantu. Bashobore kugera ku bwiyunge. Numva byadufasha, kubera ko amaraso yamenetse muri kiriya gihugu ni amaraso menshi, arakabije, arenze igipimo. Ubwenge bw'abantu ntabwo bushobora kubyiyumvisha. Kandi nk'uko nari maze kubivuga, inzira y'ukuri, inzira yo kwicuza, inzira yo gusaba imbabazi, niyo nzira yonyine yatuma igihugu cyacu gisubira mu nzira, Abanyarwanda bakongera bakabana mu mudendezo, bakashobora no kubaka igihugu cyacu, bagasezerera ubwicanyi burundu. Icyo nge nasaba nkazigira nyirazo nk'umuntu mukuru mu muryango wo kwa Habyarimana, ko ashobora kwegera mushiki we, ari we mufasha wa Habyarimana, akegera n'abana ba Habyarimana, bakareba uburyo iyo promesse perezida yari yarakoze, bakareba uburyo bashobora kuyishyira mu bikorwa. Noneho icyo kintu cyari gihari kikavaho, bikumvikana neza ko na Perezida Habyarimana nawe ubwe yabitekerezaga, wenda akaba ataragize, nk'uko tubizi, ataragize igihe cyo kugira ngo ashobore kuzashyira iyo promesse mu bikorwa. Ariko si ubwo ntabwo byakumvikana nka ya mpyisi yo mu mateka isaba umwana w'intama gusaba imbabazi z'ibyo yakoze, ukajya ngo nimba atari wowe ni nyogosenge, nimba atari wowe ni so wanyu? Uwo mwana ukomoka kuri Habyarimana, nubwo bwose Habyarimana yaba yarabyivugiye, wasaba umwana wa Habyarimana gusaba imbabazi kubera iki? Icyo gihe ntabwo numva ko ari nk'iby'uwo mugani wavugaga. Nge numva ko kubera ko Habyarimana yari umukuru w'igihugu, kandi ibyo yavuze ni ibintu yari yatekerejeho, kandi numva koko wenda iyo agira amahirwe ntatakaze ubuzima bwe mu byabaye muri 94, yari gushobora kubigeraho. Icyo gihe natwe tukaba turuhutse. Kuvuga rero ubu ngubu gusa ngo umuryango we ubikore, ntago ari ukuvuga ko uwo mwana cyangwa umuryango uzaba usabye imbabazi mu izina ryawo. Ni uburyo bwo kurangiza isezerano umukuru w'umuryango yari yarakoze. Ni mbega ni nk'aho iyo promesse yaba ari nka héritage Habyarimana yashakaga gusiga kuri icyo kibazo. Noneho abamukomokaho, niba babitekereza, bumva koko ntacyo bibatwaye, bakaba bumva ko wenda bashobora kuvuga bati: "Iyi promesse data yari yarayitanze, twebwe nk'abamukomokaho twifuza ko ibyo bintu byajya ahagaragara koko, abantu babuze ababo bakumva ko umupapa wacu yabivuze abivanye ku mutima, atari ibintu bya politike gusa yavugaga kubera ko yari azi ko hari barimo kumwaenregistra, hari n'ibitabo bizasohokamo." Eugene Ndahayo, ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya wahaye Ijwi ry'Amerika. Murakoze namwe, Venuste Nshimiyimana. Ni kuri ayo magambo ya Eugene Ndahayo dusorejeho iki kiganiro. Mbibutse ko ku cyumweru gitaha muzumva igice cya kabiri ku minsi ya nyuma ya Perezida Kayibanda, hamwe na Etienne Karekezi wahagarariye iyi Muri Isanga, Eric Bagiruwubusa wafashije kuyitegura. Mbashimiye mwese kuba mukurikira Ijwi ry'Amerika buri munsi kandi muri benshi. Mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana. Murakarama.